Bahaye ikaze mwese kuri The Bros Entertainment. Iyi nkuru tugiye kubabwira ni y'umusore wari umukristo cyane, ariko nanone waje gukundana n'umukobwa wakoraga umwuga w'uburaya. Ikaze. Iyi nkuru yatangiye umusore witwaga Michael Hosea ari mu cyaro. Aha yabaga akora akazi ko korora amatungo ndetse no guhinga. Mu gihe Michael yabaga arangije akazi, yahitaga ajya gusenga. Ibi byari imibereho ye ya buri munsi. Umunsi umwe Michael wari ugeze mu gihe cyo kuzana umugore, yasabye Imana kuzamuha umufasha mwiza bazabana ubuziraherezo. Michael yifuzaga kandi akizera ko azabona umukobwa mwiza kandi nawe w'umukristo nkawe. Michael Hosea yari yizeye ko umunsi umwe Imana izamuha ikimenyetso kizamwereka ko ahura n'uwagombaga kumubera umukunzi. Umunsi umwe Michael Hosea yigeze kujya mu mujyi agiye kugurisha umusaruro wavuye mu buhinzi yakoraga. Ubwo yari kugurisha uwo musaruro, Michael Hosea yatunguwe no kubona umukobwa mwiza wanyuraga aho hafi. Michael Hosea yahise yiyumva mu bundi buryo. Akimubona byasaga nk'aho ahise amukunda. Michael Hosea yabajije umwe mu bayagurishaga umusaruro we niba yabaza uwo mukobwa. Yari amaze kubona uwo yabajije, yahise amusubiza ko uwo mukobwa akora akazi k'uburaya mu gace kitwa Brothel, mu gihe yanamubwiye ko yitwa Angel. Michael Hosea akibyumva yanze kubyizera, ariko nanone yizera ko Imana izamuha umukunzi usenga cyane nkawe. Gusa nanone yizeye ko nta cyahindura icyo Imana yateganyije, anahita yiyemeza gukurikiza icyo umutima we washakaga. Michael yarongeye amubaza uburyo yazahura n'uwo mukobwa witwaga Angel ari bonyine. Uwo mugabo yamubwiye ko Angel yatangiye uburaya yiga muri segonderi bitewe n'ubwiza yari afite, ngo byasabaga abantu amafaranga menshi kugira ngo bararane nawe. Dusubiye inyuma ho gato mu buzima bwa Angel, ubwo yari akiri umwana, Angel yari yaravutse ku mugore wabanaga n'umugabo w'umukire, ariko aba bombi bakaba barabanaga batarigeze basezerana mu mategeko. Mu gihe nyina wa Angel yari atwite, ise yahoraga abuza nyina kuzamubyara. Ubwo yamusuzuguraga akabyara Angel, si wa Angel yararakaye ku buryo buri gihe nta kintu yashoboraga gufasha nyina wa Angel. Angel yaje kumenya ko se yamwangaga ndetse ko atigeze yifuza ko yavuka. Angel wari ukiri muto yaje kwibonamo umutwaro kuri nyina, kuko akenshi se yakubitaga nyina ndetse agahorana uburakari bwinshi. Angel yatekereje ko mu gihe byibuze yaba apfuye, se yazongera agakunda nyina. Uwo mwana muto yarabayeho mu gahinda kenshi, nyamara nyina wa Angel yaramukundaga ndetse buri gihe yabaga ari ku ruhande rwe. Yakundaga Angel cyane ndetse yari yiteguye kumukorera buri kimwe kugira ngo amushimishe. Nyuma y'amezi make, Angel ndetse na nyina, uwo mugabo wari se, yaje kubirukana. Ibi ngibi byasabye ko bashaka ahandi hantu ho kuba. Nyina wa Angel yagerageje kugurisha imikufi yari atunze kugira ngo aze kubona akazi, ariko ibi ntibyigeze bimukundira. Nyina wa Angel utarifuza ko umwana we yahura n'ikibazo cy'inzara ndetse no kurwara, yahisemo gutangira kwicuruza kugira ngo babone amafaranga batunga. Nyuma y'ibyumweru byinshi nyina wa Angel yicuruza, kubw'ibyago yaje kurwara. Yarakororaga cyane ndetse yari afite umuriro mwinshi. Muri ibi byose yabaga ari kumwe n'umukobwa we wari ukiri muto, Angel. Umunsi umwe nyina wa Angel yahumetse umwuka we wa nyuma. Nyina akimara gupfa, Angel yarababaye cyane kuko nta wundi muntu yarazi yarasigaranye, ngo kuko umwana wari ukiri muto witwaga Angel yisanze mu gace kitwaga Brothel. Umunsi umwe hari umuntu wamufashe asa nk'aho amurera, yamuzanye muri ako gace. Angel yararezwe kugera ubwo yakuraga akavamo umukobwa mwiza. Kuva yaba umwangavu, Angel yatangiye kugurishwa ku bakire bakomeye, hanyuma bakamusambanya. Umunsi umwe Angel yahuye na se wari waramwirukanye hamwe na nyina akiri muto. Se yaje muri ako gace ka Brothel. Se wa Angel ntiyigeze amumenya. Boss wa Angel yamusabye kujya kuryamana n'uwo mugabo, nyamara yari se. Haba Angel na se nta n'umwe wigeze amenya undi. Nyuma yo kurarana ijoro ryose, mu gitondo Angel yabwiye uwo mugabo ko ari umwana muto w'umukobwa wirukanwa akiri muto. Se yahise amenya ko uwo bararanye ari umwana we.
Akimara kubyumva yishinja amakosa yo kuba yaratumye umwana we ajya muri ubwo buzima bwo kwicuruza. Se wa Angel yahise yirasa. Angel akimara kubibona yahisemo gutoroka akava muri ako gace kuko yari gufungwa ashinjwa kwica se wari umukire ukomeye cyane. Yagiye mu mujyi wari hafi aho ajya kuba hihishe. Ubuzima bugoye kuri Angel bwari bugikomeje kuko nta kandi kazi yari afite. Angel n'ubundi yisanze yakomeje gukorera uburaya muri uwo mujyi yari agezemo. Tugarutse mu gihe cy'uyu munsi, Michael Hosea yaje kujya kureba Angel amusaba umwanya muto bari kumwe. Ubwo yinjiraga mu cyumba, Michael Hosea yasanze Angel yamaze gukuramo imyenda asa n'uwiteguye ko baryamana, ubundi akishyura amafaranga. Michael yese amubwira ko yishyuye amafaranga kugira ngo abone umwanya wo kuganira nawe. Yamubwiye ko ikimuzanye atari ukuryamana nawe. Angel yaratunguwe kuko yabonye Michael atandukanye n'abandi bakiriya bazaga. Angel yaje gutekereza ko Michael afite umuryango, hanyuma amubwira ko atajya amena amabanga y'abakiriya be. Michael Hosea yese amubwira ko akiri ingaragu, bivuze ko nta mugore yari afite. Yese amubwira ko yamukunze guhera ku munsi wa mbere amubona. Nyuma y'uko iminota ya Michael yari irangiyemo, Angel yese amusaba gusohoka. Michael Hosea yongeye gusubira brothel kureba Angel. Yaje kumubwira ko niba yabyemera ko bashingiranwa yari yiteguye kumufasha. Akimara kubyumva, Angel yanze kubyemera kuko abagabo bose aba yarahuye nabo babaga bishakira ko baryamana gusa. Angel yaketse ko Michael Hosea ameze nk'abandi bagabo bose. Nyamara Michael yakomeje gusaba Angel kuba ava muri ako gace. Umunsi wakurikiyeho, Michael Hosea yabwiye inshuti ye ko yakunze cyane umukobwa wabaga brothel, gusa umukobwa akaba yaranze ko bajya mu rukundo. Inshuti ya Michael ikimara kubyumva yahise imubwira ko yari akwiye gukoresha amafaranga ye mu bindi bifite agaciro. Iyo nshuti ye yiyumvishaga ko abasore beza basenga nka Michael bakwiye abagore b'imico myiza. Uburyo Michael yari umusore mwiza usenga kandi ugira umutima mwiza, yakomeje gukurikira icyifuzo cy'umutima we. Yanizeraga ko Angel ari we Imana yamuhitiyemo. Nyuma y'amezi Michael akorera amafaranga menshi, yaje gusubira muri brothel guhura na Angel. Akinjira yamubwiye ko yamukunze ndetse ko yifuza ko yazamubera umugore. Yifuzaga kumuvana brothel atitaye ku cyo byari gusaba cyose. Michael yamubwiye nanone kazamuye icyo yifuza cyose, bityo bitakiri ngombwa kwicuruza ashaka amafaranga. Mu kumva ibyo byose, Angel yamaze akanya yicecekeye. Yibwiraga ko Michael aje ngo baryamane, gusa sicyo yaragamije kuko yaramwubahaga. Angel yamubwiye nabi, amubwira ko umuhinzi nkawe usanzwe atapfa gushitura umutima we. Akimara kubyumva, Michael yahisemo kubaha icyemezo cya Angel arigendera. Nyuma y'iminsi mike, Angel yaje gushwana n'ababosi be aho yakoreraga uburaya. Yaje kubabwira ko arambiwe bityo ashaka kuva muri ako kazi. Bakimara kubyumva bararakaye cyane ndetse basaba abagabo kumukubita. Muri iryo joro ku rundi ruhande, Michael wari uryamye yiyumvishije ko Angel ashobora kuba ari mu bibazo. Mu gitondo, Michael Hosea yerekeje muri brothel kureba uko Angel ameze. Akinjira mu cyumba cya Angel, Michael yasanze yakubiswe ndetse ameze nabi cyane. Yari yacitse intege bikomeye. Michael byaramubaje cyane, ahita yishyura aba bosi ba Angel kugira ngo bamureke amuvane muri brothel. Yahise agira igitekerezo cyo kuzasaba Angel kumubera umugore. Kuri uwo munsi yahise amujyana mu rugo iwe. Bakigera mu rugo, Michael yabanje kuvura Angel wari wakomeretse cyane. Ibi byose byatangazaga uwo mukobwa utariyumvishaga ko Michael ashobora kumuhitamo mu bandi bagore bose. Michael Hosea yamubwiye ko amukunda cyane ndetse ko yifuza ko babana. Nyamara Angel we yakomezaga kwiyumvisha ko umukobwa nkawe adakwiye umusore nka Michael. Yese amubaza impamvu yamukunze kandi abizi neza ko yicuruzaga. Michael yamubwiye amagambo akomeye. Yamubwiye ko nta mpamvu yatumye amukunda kuko nta niyo yabona yatuma arekera kumukunda. Nyuma y'iminsi mike, Angel yaje gukira ndetse atangira kujya afasha Michael kugaburira amatungo. Akenshi banajyanaga no kuroba amafi. Iyo mibereho yose yatumaga biyumvanamo cyane. Igitondo kimwe, Michael Hosea yafashe Angel
amujyana ku musozi bajya kureba uko izuba rirasa. Angel yarishimye cyane. Michael yahise amuhobera, gusa Angel yakomezaga kubwira Michael ko atamukwiye kuko yakoze ibyaha byinshi. Michael yamubwiye ko atigeze akenera ko Angel yaba ari intungane, kuko kuri we urukundo yarufataga nko kumvikana ndetse no kwemera kugira icyo wigomwa. Nyuma y'iminsi mike, umugabo witwaga Paul wari warashatse mushiki wa Michael wari waritabye Imana mu minsi yarishize yaje kumusura. Michael yamuhaye ikaze ndetse anamubwira ko Angel ari umugore we. Akimubona, Paul yabaye nk'utunguwe kuko yari yarigeze kubona Angel mu gace ka brothel ahakurirwaga uburaya. Ubwo baganiraga bombi, Paul yabwiye Angel ko adakwiye umusore nka Michael. Amagambo yari amaze kubwirwa yongeye gutuma yitakariza icyizere. Umunsi wakurikiyeho, Angel yabwiye Michael ko bataberanye kuko yahoze akora uburaya. Michael yese amubwira ko buri wese aba akwiye amahirwe ya kabiri ndetse no kubabarirwa ibyaha. Umunsi wakurikiyeho, Angel yasabye Paul kumusubiza mu mujyi. Byasaga nkaho we ku giti cye abona adakwiye Michael. Yifuzaga ko yazashakana n'undi mugore mwiza utarakoze uburaya. Bukeye bwaho, ubwo Paul yagarukaga avuye mu mujyi, Michael yamubajije aho Angel yaba yagiye. Undi nawe yamusubije ko Angel yasubiye mu mujyi. Akibyumva, Michael Hosea yahise ajya mu mujyi kugarura Angel. Yarwanye n'abantu benshi batifuzaga ko Angel yagenda, ariko Michael yari yiteguye gukora buri kimwe kubwa Angel. Bari gutaha, Angel na Michael babonye abantu igare ryabo ryari ryangiritse. Barabafashije, hanyuma bajya kuba kwa Michael kugeza igihe igare ryabo ryari gukirira bagakomeza urugendo. Uwo muryango wari ufite umukobwa mwiza wiswaga Miriam, wari mu kigero kimwe na Michael. Angel yakomezaga gusa n'ubahuza. Kuri Angel, Miriam yari umukobwa mwiza kandi w'umukristo nka Michael, rero yatekerezaga ko bakwiye kubana. Nyuma y'iminsi mike, Angel yasubiye mu mujyi, hanyuma asiga ubutumwa bwasabaga Miriam kuba umugore wa Michael. Nubwo Angel yari yarakunze Michael, yahisemo kumureka kuko yabonaga ari cyo gikwiye. Akimara kubona iyo mpeta Angel yari yasize, Miriam yahise ayijyanira Michael, ahita amusaba kujya kuyambika Angel. Gusa kuri iyo nshuro Michael yari yamaze guhitamo kureka Angel akagenda, niba koko ari byo yifuzaga. Hanyuzemo iminsi myinshi, gusa Michael Hosea kwibagirwa Angel byaranze. Umunsi umwe, ubwo Paul yari ari kugenda mu mujyi, yabonye Angel mu kigo cy'abana. Akibibona, Paul yaje kumusaba imbabazi kuko ku nshuro ya mbere bahura aba yaramubwiye nabi. Yesu amubwira ko yamwibesheho, ubundi amusaba gusubirana na Michael. Akibyumva, Angel yamubwiye ko Michael akwiye kubana na Miriam. Paul yamubwiye ko kuri ubu Miriam asigaye ari umugore we, ndetse ko kugeza ubu Michael akimukunda ndetse atigeze amwibagirwa. Angel yahise atungurwa kuko we ntiyiyumvishaga ko Michael amukunda bigezaho. Nyuma na nyuma, Angel nawe wakundaga Michael yahisemo kumugarukira. Yamusabye imbabazi ndetse amubwira ko amukunda cyane kuko Michael na Angel batangiye kubana ndetse banaryoherwa n'urukundo rwabo. Iyi nkuru itwigisha ko uko umuntu yaba ameze kose aba agomba guhabwa amahirwe ya kabiri. Nubwo waba uri umukristo, ni ngombwa kubana na bose kandi ntubonere undi mu ndorerwamo y'amakosa yakoze kera. Ndabashimiye mwese kuba mukunda inkuru dukora. Nitwa Eritier. Ciao.